Umuriro ni iki? Ikiza gishobora kuba cyaboneka igihe ogisijene twabonye ihuye n'ibintu biri kwaka ndetse n'ubushyuhe, bikabyara ikibatsi. Kiriya kibatsi kikaba cyakangiza ibintu by'abantu ndetse n'ubuzima bwabo, kikaba cyabica. Fire brigade rero dushinzwe kurwanya ibyo bibatsi n'ibyo biza byose bishobora kwangiza ubuzima bw'abantu. Iyi ni imwe mu myenda yambarwa n'abazimyamuriro igihe binjira bajya kutabara, bajya kuzimya. Uyu mwenda rero, uyu mwenda ntabwo ujya upfa gushya, winjira mu muriro ugacamo, ukagenda ugatabara abantu udahiye. Twabonye izi ngofero, twavuze ko zimaze iki? Eh? Zimaze iki? Yego, zirinda umutwe nk'igihe wagiye kuzimya ahantu ngo hatagira ibintu bibe byakwikubitaho umutwe ukameneka. Mu bindi bababwiye, umwarimu wabanje yababwiye ngo igihe cyose ubonye inkongi y'umuriro urwana nayo kandi ugatabaza na fire brigade. Ni izihe nimero yababwiye mukwiye gutabazaho? Izo nimero batubwiye dutabaraho ni dutabazaho 111 cyangwa 112, nibyo? Aha tumuvugirize amashyi. Twababwiye ko dukora n'ubundi butabazi. Ibi bikoresho byose mubona hano, harimo ibi bikata ibyuma, harimo ibi bizamura abantu mu myobo, harimo ibikata ibiti, harimo ibikata amamodoka iyo abantu baguye mu magisida. Ibyo byose ni ibikoresho fire brigade yifashisha igihe habayeho ibibazo byo gutabara abantu. Uyu ni umwenda wambarwa igihe umuntu agiye gukura abantu mu mwobo baguye nko mu misarani cyangwa mu myobo miremire. Uracyambara kino, ukambara n'iri cupa, ugahumeka ogisijeni iri hanze, ukagenda ugatabara abantu. Ni Seyayeli, niga mwa kabiri primaire. Uyu munsi twize ibintu byiza cyane. Ndakangurira ababyeyi bose kugira ibizimyamuriro kugira ngo iyo hari umuriro muwuzimye. Uyu munsi twaguye abana 130, ariko ejo twari twaguye 150. Bose twabahuguye ku buryo umuriro, mu kwirinda umuriro, igitera umuriro, ese umuriro ubaye n'iki twakora. Tubigisha na nomero batelefonaho in case wabo habaye habonetse umuriro, kugira ngo izimye umuriro. Kugeza ubu ngubu nta kibazo na kimwe twari twahura nacyo cy'ibikoresho mu kuzimya umuriro wacu mu kazi kacu ka buri munsi. Mu guhugura abana ni uburyo bubiri. Icya mbere, abana nibo bakunze gukinisha umuriro kugira ngo babone n'iki cyava mu gukoresha uwo muriro. Icya kabiri, abana bafata vuba kandi barabika, bibatwara igihe kugira ngo ikibaye icyo ari cyo cyose kibave mu mutwe. Iyo tubigishije badufasha kwigisha ababyeyi babo.